magaziano magari itie nanone naba giza mayebe yuko ibendera muzima ya serivisi bisa mbere yuko ngomeza izindi gahunda kubwanjye nubwo niyanganisha abantu ngo dukomere twese ntabwo nabuza gushima ngomba gushimira ntambere ndashimira imana kuba narangiza amahirwe nza kuba umukoresha wa nyuma Celestin ngira amahirwe yuko nagerageje kuganira inshuti zinyumba ndashimira cyane ikipe ya BTN nyuma yuko urupfu rwa mugenzi wacu ubwitange bagize kugeza uyu munsi ndashimira cyane abafatanyabikorwa ba BTN ibyo bagerageje kudukorera ni byinshi ndashimira cyane abanyamakuru muri rusange urubuga twahuriyeho uburyo twabinyuzemo hagiye hagaragara ibibazo byinshi ariko imana yaradufashije kugeza uyu munsi byose tubigezeho mboneyeho umwanya nanone gushimira media paternity cyangwa se abayobozi bahagarariye ibigo bitandukanye by'itangazamakuru barimo hano harimo umuyobozi mukuru wa City Radio harimo umuyobozi wungirije wa TV1 n'abandi nibagiwe n'urugaga tubarizwa abantu benshi ntibabizi niyo mpamvu mwabonye Rwanda Madore arahagara by'ukuri sindi buvuge byinshi reka nze mbanyure mateka ya Celestin bireke kuba urujijo bireke kuba ibibazo byinshi sinjye murwaza ariko nabaga ndi hafi nk'umukoresha nageragezaga kumenya amakuru umunsi uwundi kugeza avuye mu mwuka umurwayi wa Celestin rwatangiye mu kwezi kwa cumi Celestin ni umuntu iyo wabaga wamubuze birigaragaza kuko wabaga uzi ko hari ikintu tujya twita umuti ubwo uzi ko iyo ufite Celestin umuntu ziri butambuke ufite umuti bwo mu mfite inkuru nziza ubwo ni ukuvuga ngo iyo umubuze uyu munsi ukamubura ejo ubona ko hari ikintu kiri kubona gerageza kuganira nabo umunsi wundi nyuma y'uko Celestin amaze kubura Celestin yari umuntu udapfa kugaragaza ikibazo afite niyo yabaga yakigize keretse mwongeye guhura umuntu urimo hano uvuga yuko yaba afitanye ikibazo na Celestin ntabwo ahari niyo yaba hari azabitubwira turabikemura tumaze kumubura adashaka kugaragaza icyo arwaye azi ko ari bukire twashyizeho ibyo bita operasiyo cyangwa se operesheni Celestin kujya kumushakisha ahantu ari tukamujyana kwa muganga twaje kumubona aho yari arwariye tumujyana kwa muganga kibagabaga ubwo ni mu kwezi kwa cumi umwaka ushize ageze kibagabaga ibitaro byari byaragize ikibazo cya laboratore yari yamaze gusha badafite uburyo ki bapima ibizami byose dushaka baje kuduha transfer aho ngaho nari mpari nari ndi kumwe na Karibu n'abarwaza tuza kuva aho ngaho tujya Shashi tugeze Shashi rero baratubwira ngo ibyo murimo birumvikana ariko reka turebe Celestin ubwo ngubwo ntiyaryaga ntiyitwaga atwereka yuko afite imbaraga ariko tukamubwira tukaba tubeshye uko byagenda kose tugomba kuva aha ngaha tumaze kumenya ikibazo afite muganga amaze kubura indwara ariko umuntu ujya kure ntabwo urumva ko hari hari ikibazo ntabwo tutaramenya icyo ari cyo babisaba ko Celestin aguma kwa muganga twarabyakiriye ariko batubwira yuko nta gitanda gihari kuko ibitanda byashize byari biriya
ni muri gisere Celeste yaje kumbwira ati sinjaba kuba najya muri gisere kuko arahenze naramwegereye kugira ngo murebe mutima ndamubwira ngo urume nyingi za mitiyeni kuba twakugura twaba tuhombye cyane kandi nibyo koko igihombo cyo kirahari ibyo twagezeho yabigize mu ruhare nawe tugeze ubu ngubu yabigize mu ruhare ndavuga ngo wigire ikibazo ibindi byose turaza kureba uko bigenda murema ko umutima kugira ngo yemere ajye no kwa muganga mbwira abaganga ati Celestin ko mumubona nimumushyire ku rwego mwebwe mwumva mwiyumva kuko turamushaka ari buzima n'ubuzima bwite bube bwiza abaganga barabikoze ubwo bari ku kwezi kwa cumi aguma mu bitaro ariko dufite ikibazo cy'uko agomba gufungurwa ubwo bibaye hafi iminsi cumi n'ine nawe mubitekereze kuba mwese mwicaye hano umuntu umaze iminsi cumi n'ine urya ariko udafungurwa urya utari kudafungurwa ibiryo bizi ariko wabonaga yuko yacitse intege ubwo rero serumu iyo ugeze kwa muganga nicyo kintu cyihutirwa mama serumu ubuzima bugenda buzi ubona ko imbaraga ziri kuza igipindi cya kibazo nta miti batamuhaye icyo kibazo kibi kubera imana rero byaje kuba ntabwo ni butinde arafunguka ubuzima buratangira atangira kurya agapotaje ariko ari umuhata ubwo n'abandi bagakomeza kuza batubwira byinshi mu byakure iyo urwaje umuntu kugiramo ikibazo aho umuntu yaba yararwaye iki ese ko tubona indwara itari kuboneka ko umuhura bimeze bite byari mu masaha cyenda nyirango nafashe umwe mu bakozi bacu witwa Remy tujye kwa muganga tujye gusura Celeste najyaga ari buri gitondo na saa munani sinongere gusubirayo aho yari ari kwa muganga negera muganga nashaka kumenya nawe Celeste byibuze yaba arwaye SIDA ningera mu cyumba cy'umuganga ndabwira nyereka ibizami byose bya Celeste kuko ibyo tuvura ntabwo biri kumvikana muganga yambwiye ikintu gikomeye n'umwunganizi twari turi kumwe arambwira ngo Celeste nubwo tugifite gushakisha akagumye hano ariko hari n'ikibazo ntabonye impyiko ya kabiri sindi kugireba iryo jambo yararimbiye bakoze ikizamini cyitwa endoscopy banyuza kamera hano mu kanwa bakamanura bakareba umuntu uko ameze arambwira ngo impyiko ntayo ndi kureba ntabwo yasubiye birashoboka yarambwiye ngo Celestin yavuka impyiko imwe iryo jambo yararimbiye ndamubaza ngo birashoboka ati cyane rwose kuko nawe ushobora kuyihereza undi n'undi akayihereza undi kandi ubuzima bugakomeza si igitangaza naze kubimubwira arize yitaba imana icyo kintu arakimubwira n'ubu twari kumwe n'abakubwira ijambo ntuzabibona umwihorere ubwo twamaze iminsi igera ku munani hafi icyenda baradusezerera ariko dusezererwa tudafite indwara nyayo usibye ko imbaraga zari zigarutse yaje kubona indi miti amuha isanzwe arebe ko yagaruye n'imbaraga anafunguke ubuzima burakomeza tumuha igihe cy'ukwezi ubwo ni ukwezi kwa cumi na kumwe turebe yuko yajya agarura imbaraga Celeste nawe ku kwezi kwageze yaragarutse agaruka mu kazi hano ku cyumweru nka bitatu ubwo ni ukwezi kwa cumi n'abiri ariko tukabona ko nubwo yagarutse mu kazi umubiri waze kugaruka ntabwo ari wa Celestin ntabwo ari Celestin tuzi waba ufite imbaraga ukomeye wagiye ureba inguruze nyinshi mu byakuri imbaraga zaze kugaruka ariko tugafata zari wenda ni ubutarya cyangwa nta peti iraza kuko Celestin ibyo byari byaranze ntabwo ari nubwo yari yavuye kwa muganga kurya ni bike mu nda nta kintu kirimo ariko agakomeza kunywa akomeza ubuzima bukomeza gutyo iminsi yaratambutse tubona ko agarutse ku kazi tukabyemera atangira gukora ikiganiro ahuriyeho na bagenzi be ariko icyumweru twagize amahirwe dufungura undi murongo naje kubakoresha inama
itari keshatu z'uku kwezi na bagenzi be bafata umwanya uhagije wo kuganira uko tugiye guhagaze umurongo. Yatanze n'ibitekerezo ngira ngo n'akavido kujya mukareba ko itari keshatu uwo munsi twarahuye kuganira n'ayo maso yanyu. Ubwo namusabye yuko agomba kongera kugaruka akaba hafi kuko ari igihe Celestin nagaruka iy'amakuru ijambo yadusha akazi iryo buja nuko ndisebuja nuko ndipose ariko ibyo akora arabizi ntago ari umuntu ubwiriza kuko rize ritarayikwa hari ibyo gukora. Ubwo rero yakomeje gukora hagati aho ngaho nkuko Clement yabivuze hari ngirango ku itariki cumi n'eshatu naje kunyura mu cyumba bateguriramo amakuru kora na Liliane niwe edita wacu alafu leta ariko Celestin ukuntu asomye inkuru mbanza rwayo iyi nkuru uko tumvise ko itameze neza ahubwo ngiye ndabikoraga umwibarirwa nkuko yari yanyuze nta kibazo kirimo nkuko yari yanyuze kuko amajwi yakugira ku munsi mu matwi amajwi ya Celestin naje mu rugo mu masaha yine kuri uwo munsi nabonye telefoni itunguranye mu ijoro y'umufasha bari bari kumwe nikangaho sinabyitaho cyane nari nananiwe ndi mu ntebe anyoherereza sms ati Celestin ararembye tumugejeje kibagabaga nta mbiranzi n'ubwambere ubwambere twamujyanye tumwendarenda tumugeza kwa muganga. Amaze kugera kibagabaga yavuze ati reka dusenge turebe uko biri bugende umuntu ashobora kureba ubuzima abaganga bakamufasha agasubirayo. Mu gitondo ndabyuka mpamagara Karimu ati Karimu mpamvuye ko Celestin arwaye ariko akaba ariyo kibagabaga kandi Karimu afite abaganga azi arabahamagara ati ngo turebere burya ibitaro iyo byumvise yuko umuntu nka Celestin ari umuntu w'umunyamakuru bihutira no kumenya ibyo ari byo ataza n'umuntu yawe ikindi kintu ntibakufashe nawe nuko akazi kacu kameze so kumwitaho byarakomeje gusa mu masaha sita y'uwo munsi nanone nongeye guhamagara nabaza umurwayi ameze ati barambwira ngo umurwayi ari kuri koma nk'uko twakubwiye ntago arayivamo umuntu kuva nijoro agejeje saa sita ese ni ikihe kibazo nimumbwire neza atarimo diyabete ngenzi ko diyabete ifatwa n'abantu banini diyabete ifatwa n'ibintu byinshi cyangwa se umuntu akagira se umuntu wabaye muto nawe yagira diyabete ati nibyo koko bamuzanye afite diyabete ifite 570 ubu barimo bararwara no kwimanura byibuze ijye muri 200 ariko ubu ngubu muri 300 ukaje ushobora kumanuka ndabwira ok imana ishimwe ko uburwayi twabumenye bitandukanye nka mbere ubu tugiye kurwana nabo kuko indwara yamaze kugaragara reka turwane nayo n'ibindi bizanye. Saa kumi n'imwe nongeye guhamagara kuko n'ubundi ikibazo yagira icyo ari cyo cyose nabwo rwa ku kibazo ndi umukoresha wo hafi ubushobozi nabo mfite nk'uko namuhuza mubereye n'umuvandimwe kandi nimwe mu nkingi zanjye saa kumi n'imwe maze kubaza sivimeze bite musobanurire neza ndashaka kumenya uko ibintu bimeze arambwira ngo tuvuganye na muganga ariko afite ikibazo cy'uko ibihaha byagize ikibazo memo n'impyiko diyabete yari igeze hejuru ariko twayigabanyije nubwo ari muri koma arimo aragenda agaruka gusa nubwo atarabura ntabwo ibintu bari kubanza bikomeye. Saa kumi n'ebyiri nyuma y'isaha imwe bongeye kumpamagara barabwira ngo amafaranga yadushyiranye nimudufashe kuhereza imiti ndabaza muri ayo muri kuri farumasi imiti nimuyigure muyimushyire vuba vuba tumenye ibyo ari byo. Barabwira ngo ibyo uri kuvuga nibyo koko ariko tugiye kuzana ibiryo ngo tubimuhe kandi twamuhaye isosi ariko byanze arimo arayigarura ubu reka dutegereze turebe wenda n'imiti bari bumutere ari uko biri bugende mva ku kazi saa mbiri buri gihe naramuhamagara saa mbiri mbere y'uko mpaguruka wenda menye ko
umugambi kuri komanda muganiriza cyangwa se hari n'ikibazo bafite bataza kumpamagara nkaza kubura umuntu. Mesaje maze guhamagara barambwira ngo se Celeste ibiryo ntakibasha birimo biranyura muri sonde urumva rero umuntu ntagishobora rukuri. Nahise mpamagara mugenzi we wakorana cyane papi naba mu rusengera Celeste ripoti nari namaze kwiyumva ko rede namenye yuko Celeste afite ikibazo cy'ibihagaze no kumbwira yuko afite ikibazo kuri diyabete yashoboye kuba yarayangirije afite ikibazo cy'ibiraha. Ubu rero niba turya ibiryo biri kunyura hejuru basa naho bamusunikiriza hari ikibazo gikomeye mubwira abantu bose ku kazi nawe ati nimusengere Celeste ntabwo tubizi n'imana yo ntibizi ndakoma ayimazemo hafi iminsi ibiri nari naje kwihuta ku kazi abantu bakora akazi ariko nibwo nagendaga mbibubwira ngo Celeste ararembye Celeste ararembye. Ngeze mu rugo saa yine nibwo nongeye guhamagarwa n'umuhungu witwa Rugamba telefoni sinari nari n'uburakari nayifashe ntinze gato mbona mugabo dufatanyije witwa Bedi nawe arampamagaye ariko arakupi kuko nawe namubwiye ko Celeste arembye saa kumi n'ebyiri. We naje no kumubaza mu gitondo arambwira ngo nabibonye ariko ntanakubwire. Ubwo urubuga babarukishije wata amakuru amubwiye ati byarangiye amakuru yose tubagiye tuyakura kuba ari umwegereye atubwira uko bimeze niko kuba ari ugusohora itangazo niko ngubwo byagiye kwishyira nyakwigendera mu byakuri ubwanjye namufataga nk'umuvandimwe mumbabaye nakuze byinshi ibindi nzakomeza kubiganira dufite uburyo ki twabiganiriza abantu hasigaye dusengera umuryango dusengera abavandimwe imana imuhe ubuntu igashyira murakoze.